Au Rwanda, l'association Ibuka a porté plainte contre cet ancien homme d'affaires afin d'obtenir des réparations financières. Réputé très riche, Kabuga posséderait encore des biens à son nom dans le pays. Abanyarwandakazi bakunzi ba Africa Flash yasongeye kubasubiza uyu munsi tariki ya 10 Kanama mwaka w'2023 bagira ngo tuganire kuri iyi nkuru ya Kabuga ikomeje kuvugwa na benshi na twibaza Kabuga icyo yabazira ariko turakizi Kabuga nta kindi azira Kabuga azira imitungo ye Kabuga nta muntu yigeze yica Travis Kabuga yaratunze yarafite ibintu byinshi mu batabizi cyangwa mu batabyibuka buriya Kabuga yarafite uruganda ndakeka rutunganya ingano ibyumba mu mujyi Kabuga yarafite icyayi cyinshi cyane hari muri za byumba ndakeka harabuzi ko ha mu ibyumba ndakeka habaga inganda ebyiri z'icyayi icyayi cyo muri cyo uruganda rwo muri cyo hoha n'uruganda rwo ku Murindi nkaba rero afiteyo imisozi n'imisozi iriho icyayi muri Kigali ho turabizi ko yubatsemo inzu nk'umuntu ku giti cye akaba ariwe muntu wari ufite inzu y'agatangaza hariya nyine ngo bita kwa Kabugaraza ku Muhima n'amazu menshi cyane hirya no hino aho yaratuyemo Kigali ariko tunabivuge tubisubire amafaranga abacuruzi nka Kabuga bashize muri za Bakari Beseri na Beka ntagagira ingano n'ibintu basize mu madepo yabo n'ibiki byose Kabuga Felician rero nta kindi azira arazira imitungo ye ushobora no kongeraho kwenda ko Kabuga yari nshuti ya Perezida Habyarimana ndetse bakaba baranashyingiranye dore ko hari umukobwa wa Kabuga wigeze kurushinga n'umuhungu imfura ya Perezida Habyarimana Jean Pierre rero uko mwakomeje kubyumva nejo njye nabyumvise kuri RFI ibuka nakwita amarira y'ingona dore ko iyo uvuze ibuka burya ujye ushyiraho akamenyetso iko Kagame niko bimeze nta kubinyura ku ruhande wenda turaza kubanyurizaho ayo majwi yo kuri France 24 ndakeka dore ko ubu ngubu nk'uko tuhora tubivuga Ubufaransa Macron bari mu gitanda kimwe na Kagame kuba babafasha rero kurira amarira y'ingona ngo nuko Kabuga arwaye ashaje adashobora kuburana ibyo ntawe byatangaza Kabuga rero kuba atazashobora kuburana kubera ko ashaje ni ibintu byumvikana kuri buri muntu wese kuba Paul Kagame n'agatsiko batabyumva nuko bisanzwe tuzi ko hariya mu Rwanda nta nkiko zihari nta butabera kubyakira rero ntago ari ikintu cyoroshye kuri bo kuko ubundi hariya bakoresha inkiko abacamanza iki kugira ngo bumvishe umuntu kugira ngo bagere ku zindi yindi migambi mibisha ubundi haba hari ukwiba umuntu haba hari kumwumvisha haba hari kumucecekesha ibintu byinshi cyane mu mpamvu rero nk'uko tubivuze bashaka ko Kabuga akatirwa kandi agakatirwa mu nkiko ziriya mpuzamahanga bakoresheje ibinyoma bamuhimbiye dore ko Kabuga mu bintu muzumva bavuga bagenderaho bakoresha gushaka kumukatira ntanubwo ari byinshi cyane kuko turabizi Kabuga no kwangana bibabwiye Kabuga ntabwo yigeze hari umuntu yica bashaka rero akenshi kugira ngo babe babigenderaho
bavuge ngo badore bamwemeje ibyaha hariya muri ziriya nkiko mpuzamahanga, bati na hano rero mu Rwanda ubwo tugiye kuhimba ibintu tuvuge tuti bazane bya bindi by'impozamarira maze babikoreshe batware imitungo ye. Reka sinakubwira, bavuga ngo bagiye ngo kubiha ngo abarokotse muri Jenoside. Ariko ibyo byose turabizi ko ari ibinyoma, nk'uko mubizi Kabuga ikintu cyonyine bamufiteho nacyo kidafatika ni icyo kuvuga ngo ari mu bashinze RTLM, ari mu ba ariko bo hari igihe ushobora kumva bashatse no kubeshya ko ari we wayishinze, mu gihe amalisite arahari hafi abantu bagera ku 500. Muri abo bantu bayishinze harimo n'abicaranye na Kagame hari i Kigali, mu witwa Bazivamo Christophe wari wari vice perezida wa FPR, n'uwitwa Rucagu Boniface bari kuri iyo lisite. Ubwo wenda nabo nibutsemo, ariko hari n'abandi benshi bari kuri iyo lisite na Kabuga ariho, n'umubare buri muntu wese yagiye atanga. Nubwo Kabuga yaba ari mu batanze menshi, ibyo ntabwo bivuga ko yayishinze wenyine. So, tuvuge rero tubisubire. Kabuga icyo kintu bashaka gukoresha cya RTLM sinzi ko cyanafata, kuko RTLM Kabuga ntabwo wari we muyobozi wayo. Nta muntu wigeze wumva Kabuga yivugiraho avuga ibintu bidafatitse. Ibyo byose ni ibinyoma turabizi. Kabuga Felicien nongere mbisubiremo azira imitungo ye, ahubwo n'uwavuga ko rwose Kabuga agira Imana ntabwo yaba abeshye, kuko iriya mitungo ye uwavuga ko ari nayo yamukijije ntabwo yaba abeshye. Ubundi iyo atagira ariya mafaranga baba baramufashe aho bari kumufatira hose, bakamufunga bakamushyiraho biriya binyoma, barangiza kubigenza gutyo nyine, ubwo nyine za bimwe bita ngo impozamarira bakigaba ya mitungo ye, ugasanga barayitwaye. Naho se tekereza abantu bareba Kabuga Felicien nawe bigaragara neza ko barwaye, hanyuma barangiza bakavuga ngo nibyo yigira, urumva kuko atari ubushinyaguro. Paul Kagame n'agatsiko rero niyo bazakora ibishoboka byose nyuma aramutse ataburanishijwe bagashaka bakareba bagashaka gutwara imitungo ye baribeshya, kuko abana ba Kabuga abuzukuruza ibyo bintu bazabisubirana, niyo bazabisubirana nyuma y'imyaka myinshi cyane. Ndetse niyo banasenya ibyubatse cyangwa se bakarandura icyo cyayi, birumvikana ntabwo bazigera batwara buriya butaka ngo bagere ahantu babijyana. Urebye rero ibyo ibuka, nk'uko twababwiye ibuka, n'ujya uyumva ujya wumva Kagame ibyo bavuga wibaza, ibyo bari gukorera Kabuga Felicien iyo baza kumufata mbere cyangwa akaba ari hariya mu Rwanda, nawe wibaze uko byari kugenda. Nko mubibona rero, ayo mashusho mubona twakoresheje muri iki kiganiro nayo umunyamakuru Cyuma Hassan Dieudonné yafashe ubwo yasuraga kwa Kabuga mu cyaro. Twe tunakeka ko mu byo Cyuma Hassan Dieudonné yazize ibintu nk'ibi ngibi, dore ko yajyaga agiye kwa Habyarimana, kandi kujya gusura kwa Kabuga Felicien we ntabwo yagiyeyo abavuga nabi amuvuga nabi, yerekanye uburyo yari atunze uburyo yubatse hariya ku ivuko rye, atganira n'abaturage bamuvuga neza, yabahaye akazi
bamwe mu muryango we banga kumwihakana kandi bamuvuga neza ko bimeze. Njyewe wenda hari benshi mwumva Kabuga Felician mukamwari mukiri bato mukibaza atari ko Kabuga Kabuga Felician yari muntu ki. Kabuga Felician ndakibuka nk'umwana yari umuntu w'umuherwe ku buryo n'umwana washakaga kuvuga ko akize yashoboraga kuvuga ati ngende Kabuga. Muri make izina Kabuga cyari ryarabaye ijambo rikoreshwa nyine mu gusobanura ubukungu, gusobanura umuntu w'umuherwe. Kabuga abantu benshi banavugaga izina rye bataramubona, bataramubona. Kabuga ntabwo yagaragaraga mu bintu byinshi mu Rwanda. Yari wa muntu ufite imodoka nziza ariko idahambaye kurusha iz'abandi. Kuvuga ngo uzabona abana b'icyo gihe, umugore we rekada yari abantu, umuntu wishyira wicisha bugufi, umuntu utagaragara cyane ku buryo ahubwo n'abandi bakire nka ba Mironko n'abamajyambere ni babonaga bagaragara cyane, bagaragara hose kurusha Kabuga. Naho rero ushobora kuvuga uti ibi bintu bya Kabuga amaherezo yabyo ni ayahe, biragana hehe? Yewe cyangwa se buri muntu wese wifuriza ineza Kabuga, dore ko hari abemwifuriza inabi ariko bagamije imigambi mibisha, rwose umuntu yakwifuriza uyu mukambwe Kabuga akarekurwa akajya gusazira mu bana be, mu buzukuru be ndetse n'inshuti ze, ariko cyane cyane byashoboka niba hari na utuntu duke yabasha kwibuka cyangwa se bakagera gute, kaba yakwandika igitabo, igitabo kirimo ibya yibuka ubuzima bwe. Dore ko umuntu rwose Kabuga umuntu yavuga sinanye kuvuga ngo aranze amateka y'u Rwanda, oya, ariko nta muntu uzamutwara titre yuko Kabuga yari umuherwe. Kabuga yari mu bantu bakize cyane mu Rwanda. Hari inkuru rero twashyizeho nyine tubabwira ko Kabuga yarekuwe, hari abantu banditse bashyizeho komantere wenda nagira ngo mbasangize. Nk'uwitwa wiyise Deep Look yanditse akanumva na yani mu Cyongereza avuga ati at least it means he's not guilty, icyo kijenoside cyabo bazapfana nacyo. Niyo kuvuga ati bamurekuye nibura ntabwo baba bamushinja kiriya ki ijambo jenoside nk'uko uyu abivuga. Naho uwitwa John Kus Nkusi ati atihisha, ubwo hari abavuze ngo wenda yarihisha iki, batihisha se ibinywa amaraso ntibyamuhigaga ngo bimwivugane? Utakwihisha inkotanyi mu gihe zimushakisha aramutse afite uburyo, ninde utabikora? Ko iyo zigushaka naho waba wera ku mutima nk'urubura ko zitakurira ibirego? Ubuse idamange Karasira na Cyuma barihe? John Noir William se zamwivuganye? Karegeya se we warurwaniye ntizamunize? Kizito Mihigo se ari hehe? Mukajye mwirengagiza ukuri mukuzi. Naho undi nawe aravuga ati uretse ndebe ona ubona ashaka kubasomera nanone. Hano ntago mbibonye ariko reka dukomeze. Ubwo izo zari mesaje nagira ngo masomereza z'abantu nyine bagize icyo bandika kuri iyo nkuru ya Kabuga.
ukurikije abantu banditse commentaire abantu bose banditse banditse amagambo meza atari kugutukana cyangwa iki rero i Kigali Kabuga nubwo urukiko ruvuze ko nta batashobora kumuburanisha baraje bamuhimbira ibinyoma wanabura naho kwiza ariko muri uko kubikora impamvu nyamukuru ari ugushaka kugira ngo bamutware ibintu n'ibiki byose hari ikiganiro cya Dr. Charles Kambanda yagiranye na Serge Nayizeye ejo hashize turi bubashyirireho mu kanya namwe mwiyumvire ni ikiganiro rwose ubona Dr. Charles Kambanda yagerageje kubisobanura neza ubwo ndakibashyiriraho mu kanya namwe mwiyumvire ibya Kabuga Felicien nuko abisobanura kandi wumva rwose bifite ishingiro reka rero nsoreze hano basezereho mbifuriza umunsi mwiza ijoro ryiza igitondo cyiza ubwo nawe utaha mugira amahoro y'Imana. L'association de survivants du génocide rwandais Ibuka dit envisager de rompre ses liens avec le tribunal de l'ONU. Une réaction de colère après l'annonce d'une possible libération de Félicien Kabouga, financier présumé du génocide. Des juges de la cour d'appel ont estimé qu'en raison de son état de démence, il ne pouvait être jugé. Depuis Kigali, les précisions de Clément Diroma. La déception est immense pour les associations de survivants et les autorités rwandaises. Félicien Kabouga, présumé financier du génocide contre les Tutsis, avait déjà été déclaré inapte à être jugé par des magistrats du mécanisme, ce tribunal onusien en charge de son dossier. Il serait atteint de démence à presque 90 ans, selon des experts médicaux. Le procureur avait fait appel en espérant la reprise du procès, mais ce lundi, eh bien, la chambre d'appel a ordonné la suspension des procédures sans date de reprise. Et les juges se disent favorables à une libération de celui qui s'est caché et a échappé à la justice pendant 26 ans avant d'être capturé en France en 2020. Et pour nous, c'est vraiment l'injustice totale. C'est vraiment l'injustice totale qui n'a pas tenu en considération les victimes. Ils sont complètement ignorés, les victimes, et qui ont perdu les leurs pendant le génocide perpétré contre les Tutsis. C'est toujours regrettable de voir. Le tribunal ou le mécanisme libère un homme dangereux comme Kabouga Félicien. Pour le moment, Félicien Kabouga reste dans une prison aux Pays-Bas en attendant un nouvel examen de son dossier qui aboutira ou non à sa libération définitive.